Gatete ugaragaza ko Simba ikomeye, naho ubona ko nka Bwari yabura umwanya wo kubanzamo. Kurashaka arasimbura nde, aricheza nde, mbere ya byose. Ni Mixon ku ruhande rumwe karindwi, 11 Morrison. Wakiri Musomi. Ubu niko basigaye bamwise. Ngo ni umunyamategeko wize. Ariko ngo Wakiri Musomi nyine n'ufite doktora. Morrison. Eh bamwise Wakiri Musomi sizaho byahe. Ne kubera ko Wakiri Musomi. Ariko abonye pass yamaze yahe. Umurabwira ati yahaye Mixon pass. Ari ariko hari ibintu dukumbuye muri championnat yacu. Dukeneye abakinnyi banyumburika bavamo mu giswahili. Nzira pass rwose. Uko batayita simurama bakinaga bakarekezi Olivier bakinaga hagati uko ba Kasereka Mutaki Jean Baptiste. Jano with Karisa King. Kas. Jano with a King. Pasi maji maji nka ziriye zo gutereka muri vide. Erega na itima gute. Na itima na tsiera taravunika agatsinsino nawe nawe hatari. Eh gutanga pasi za nyuma. Oye bira bitego byibuka. Kuko ariko ispasi yakugigira uyu munsi ukino abakareyo ibitsinda manyema. Uyu munsi zuka no gukirana. Gukirana. Ukabona umukino wa hagati. Ariko uruwe imbaraga nyine guterura ibyuma kugira gute imijyigirano nta atari kuvuga ngo watanga pasi barabango chamia china ngo wagira ngo nawe wabikora kuko ubona ko arabyoroshye byoroheje cyane ngo ubona ko nawe wabikora kuko nta mbaraga z'umubiri afite akora ibintu rwose mu buryo bworoshye ku buryo wabona ko gukina umupira byoroshye niko abanyamakuru bavuze akora ibintu wagira ngo biroroshye nawe wakora kubyo bavuga kuti nanje najya mu nkuru. Mu gihe uyu munsi tubona abo tubona bose ni imbaraga z'umubiri kurusha baragigira kurusha tekinike n'ugukira imbaraga za chama ni nkeya nibira afite ni bikeya ariko ni utanga pasi nyinshi muri Simba uyu munsi ari mu barwanira kuko wa mbere afite ibitego bitandatu chama afite ibitego bine ararushwa bibiri nuko ngo arahatanira kuba wa mbere mu bitego atari umwana kandi birashoboka Mixon afite bitatu. Urumva rero hari n'ikintu dukumbuye twabuze ariko mugenzi wacu niba ari abatoza bakeneye mugenzi wacu nawe ko tutabona abakinnyi bakina hagati mugenzi wacu nawe aragenda Aishia nde naramubonye baramukira mu kibuga ukabona aradigadiga medi ubundi ni kiburira yajyamo hagariya ariko ari yabanza mu ari gutsinda ibitego bine abatanzania bavuze ngo ubundi ko yishagamo kabitsinda medi ntiyari kubura ibitego byibura bibiri ariko ari na sabu ngo ziriya nafasi za wazi kabisa mwana muzamu kuba ngo mugaru uratera umuzamu n'ese erega mugaru kipa yavuye mu izamu ni wowe nawe umutera umupira gutese erega burya n'umwataka kireva no guhagarara birakonta mugaru wenda kwesa hagararamo n'ahantu yakira umupira mugaru umva uratse mfungire ejo babashisha abantu ejo babashisha abantu barabaza bati ni gute mugaru yahushisha biriya bitego mwe nimubona ko kagera kenewe baravuze bati byihorere n'abafana hafi ya bose bavuga bavuze bati mugaru umutoza wenda ashobora kuba ari biriya mushakira ati kuko mugaru yahagararaga neza umupira byiburuka abana mugezeho akanashota niyo yashota amacuri ariko n'umupira byibura yarongezwa mu bwo ariko sinzi kagere guhagarara se numva arusha kagere guhagarara nagehera n'umuvugo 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 Nabyo bindi by'abantu uza bya Berbatov
wasanga gari wanyine umupira kawe uzi ngo ni waruje mugari nako kagere hano umupira bamuhaye wenyine hagaze atera kanuka kadomo kagakuruwazara gakuruwaza imbere y'izamu agapira kamuhogo kararenga ariko ni namahirwe azashina neza none so kabimenye kuri izamu se mugari aracyashina neza mugari yarushije abasese nguzi byose babivuzeho bavuze ngo mugari ngo abasha kugora abadefanseri ngo kuburyo nibitego Simba yatsinze bine yabigize mu ruhare kuko aba agora abadefanseri batari ko nanone nk'umwataka wa mbere nuko Simba yatsinze nuko Simba yatsinze ibitego bine bigasa nk'aho yatsinze bavuze ngo guhagarara neza icyo bakivuzeho kugora abadefanseri ibyo nibihagije kuba striker wa mbere igisobanuro no gutsinda nibyo bavuze ngo Simba si knockout n'urugero imikino igiye kujyamo kuko kagere niba ubonye ziriya karamahirwe kagere wa munenga kutagora abadefanseri n'ibyo byose ariko kagere ntiyabona buriya buryo imbere mvuge basese guzi bavuze ntabwo uzaho uruvuga ngo bacama bazatse niba ukina imikino ya knockout ibyo twavugaga batombeza amareki n'urugero icyo nemera ubonye ama okazio wowe niwe mwata kukene gutsindwa rega buriya cyama siyo ntabarwa gutsinda umuntu wa mbere burya batwa gutsinda no kuvuga ngo niba wowe zira chance uzibonye shyira mu izamu muri knockout Dar es Salaam ukina ubanza n'urugero ubonye ariya niyo mpamvu bavuze ngo bisa nkaho bitagize ikibazo kuko batsinze bine ariko niba usabwa gukomeza ariko muri imikino mugari ufite ibitego bibiri Dar es Salaam kabura buriya buryo bibiri n'ibitego erega nabwo utagira ngo nikera hari n'abataka batanga ubuze buriya buryo Dar es Salaam murangiye 0-0 Kairo byagenda bite Kairo uwo wakira mu isi niyo gena basanguza uwo wakira cya kane eh bavuze ati cyo mu cya kane uwo wakira mu kane muri match uzabona ari amahirwe yo nyina bise nemeye Simba udakabanye makuru bavuze niki bavuze ati ntabwo twashima mu gari kuba niyo mpamvu niyo mpamvu niyo mpamvu umva se ni niyo mpamvu ubwo turimo tuvuga ngo umutoza wa Simba ni umuhanga kubera iki niba aje kubasha akavuga ati ibi bamenyereye byabakagere n'ibicare mfite nuza yanjye cyashya by'abagambo y'amafana mfite abakinnyi banjye bashyashya ngomba kureba ngomba gushyiramo nzi igihe ngomba kubasimburiza niba avuga ati rare boy yaraza mu gihe cya kabiri kandi agatsinda igitego akamutsindira niba avuga ati niba yarabashe gufata mugaru wicaraga wazaga nk'umusimbura ariko akamugira umukinnyi wa mbere kandi mugaru koko niyo ari mu kibuga mugaru uburyo ahagarara uburyo afunga umupira ni muri shampiyona harya ahantu afungiye umupira ku gituza agatera ishot mugaru nubwo byanze ba Cristiano bajya bajyamo naramubonye ejo yuva ikina Cristiano ushaga ibitego imbere y'izamu kumvana mukubita kazungu uzi ko ejo bundi numvise bavuga yuko mugaru biraza kungora biraza kungora kumunyumvisha kuko niyo match namurebye neza minota 90 match imwe ntago bayireberamo narakina ntazi urwego narakina match imwe ntibayireberamo Gomez yanzu mwataka witwa Rokosa Junior w'umunyanigeria yaravuze tuse nshaka kubona kumubona mu myitozo yakubise imyitozo mu muri mekanike ubuyobozi bwaramuguze ngo azakina Champions League hari umudafanseri witwa Mudu wo mu Zimbabwe narakandagira mu kibuga ngo tunamenye urwego rwe kuko yaguriwe Champions League umudafanseri apana kigwende hari umudafanseri witwa Mudu bafite ntawuzi urwego rwe abo bose yakubise imyitozo nyirango asanga nakigenda Rokosa yabatse simushaka abafana ngo ntibakunda muzee Joshua Onyango ngarashaka amaze kubemeza niyo mpamvu rero yababwiye ati akisi yanjye ni iyi ngiyi noneho arimo kwa gashya kuko urumva bari abasaza arimo kuborohereza akazi arakinisha abakaseri babiri Jonas Mukude Ude na Ruang na Tadeo urumva rero imipira ibageraho ni mike akazi kose gakorerwa hagati umupira ujya kubageraho ni wa wundi udakomeye udafite imbaraga urumva ubwo ngo mwataka babanza kumuca intege akagera inyuma bawumukuraho neza noneho akagira cyama woroshye ibintu aho hagati hydraulic aho uri ku icumi urumva niwe noneho kuvuga ngo ndawuha Mixon cyangwa ndawuha Molson cyangwa ndawuha Mugaru urumva uwo muntu bumukeneye uri ku icumi wihuta niba ari ngombwa apana kuvuga ngo urakina ku icumi ukururuka niba ugomba kwihuta ukajya gutsinda igitego wowe ubwawe kubera ko bishoboka ubikore kandi vuba cyama arabishoboye niba ari kwihuta kujya gutsinda aratsinda niba ari gutanga pasi za nyuma arazitanga ikibazo rero nicyo cya Mugaru pasi arazihabwa ariko se biragenda bite niyo nyine akabazo abanyamakuru bavuze mu gitondo Simba mu mikino ya knockout kuvuga ngo uravamo niba Mugaru arase bira bitego ni kwa heri niyo wanya ukazi ebyiri zakavuyemo ibitego bibiri
biguhe ibitego bibiri Dar es Salaam kazagenda ufite impamba ya bibiri aho ni ashobora kuratubu ikireye buryo bwishye cyane ashobora kuratubu ubutaha ntarate erega ikintu bemereye Gomez ni iki kireva nuko Gomez ashobora kuza akicaza abataricwaza abata vuga ko bakorwaho abari barafuye akabazana kandi ugasanga ikipe nibwo imeze neza abantu bafite ibyo bari bagiranye ariko ubu none muri national ya Tanzania barabahamagaye yazamuye bitamuzamiye Yasin arabakinye benshi agiye akinisha eh muzamiri niyo muzamuye ariko ubona yaricaye mukuderaje ntuza gihari uyu ntuza Morrison ntibamwicazaga Morrison baramwicazaga ngo yapfuye ubusa bavuga ngongo ni igihombo ariko ubu none abonye uburyo Morrison arimo gukina uravuga uti Gomez abwo ni hatari nuko uvuga ikire Gomez ashobora kuza akavuga ati ngewe ikipe yange ndabona ari iyi arakomeye nanabwira ababishinzwe dufite ikibazo cy'umutoza ikipe y'igihugu uvuganye na Gomez ntabwo wabukoze kose rwose no mutozo taguhenda no mutozo ukora ibintu kabibona we wijya ku bintu byo kurwa umpira na so kwasinkwi umpira ntabwo ari kwasa karenze umpira ntabwo ari kwasa ibishitse niba ukora ibintu abantu bakabibona uravaye urajehe ari byo yabuye ngo ibyo gusunika na urahozo 0000 ngo urakina umupira abatakura bafite ariko se ninde ubigisha guhagarara ninde ubigisha gutsinda ubuse twabuze abataka dufite Kagere dufite Tuyisenge dufite sugira dufite ariko umupira nyine bahazi nuwo bakina mu hagati passe ariko kwa cyo kintu kwabwira ngo nyene yibi mu myitozo umutozo ukomera ngo ati niba udashose mu izamu ishuri umunani n'urugero dufite nyibibazo ndashaka amashoti umunani muri match kandi suko ngo amashoti umunani gusa ngo baguhe barushote muno deka arimo n'ubwenge igitego deka ndashaka amashoti ya umunani uyu munsi wambwira ngo mu myitozo ibyo bibi hari haramahirya bagomezi bafite bigisha abato abataka urumva ukabona Tuyisenge ukavugutse niwe kombona kuko uwo mugari utuvuga yera mu kintu usanzwe nubwo narata bahari abanzamo nubwo arabubona hari ibyo umutoza amubwira ubundi clever abatoza hari igihe baza bakagendera ku byari bihari bakabaza bati umukinnyi wa tubatsindiraga ninde Kagere niwe mukinnyi arubashywe Tanzania yatsindiye Simba yikoreye bitangaza nubwo muri shampiyona yarakiyoboye mu bitego ariko kuki Gomez yaza ngavuge oya mu kirinyi hatari ngavuga ngicara Gomez match ya mbere shampiyona Kagere niwe wabanjemo aramureba Kagere niwe wabanjemo Dodoma aramwitegereza cyane urumva asanga icyenda ashaka narabivuze hano ntabwo ariko Kagere ikina Kagere akunda kuva muri box kenshi nanabibabwiye mbona n'ejo bundi yayivagamo nanabwiye ndawe Kagere amenye gukina ku 10 nyuma y'umwataka cyangwa se abataka biro yinganiye Kagere gukina 9 byarananiranye nubwo amashamo mpatira ku 9 Kagere nta kintu 9 niba utari umukinisha 9 nusha kumwicaza asimbure utari umukinisha ku ruhande Kagere mushyire ku ruhande nusha kumushyira 7 11 mushyira 10 nyuma y'umwataka ariko kumushyira imbere wenyine ushobora gukubitwa match wewe ushobora kubitwa match nejo bundi bamukize wabonaga aza hagati gufata imipira niyo niyo menyera ndi mugaru niyo mpamvu akubwira ngo mugaru n'umupira usanze mugaru musangamo niyo yahusha wakana nabibutse ahusha na dadibiro ragihari dadibiro niyo kinaga 9 Kagere ntarakina 9 ni nayo kibazo tugira nitugira no kuvuga ngo ubundi uyu mukini yaranzwe n'ibiki Kagere kuva kina za police urudi mafugu niyo kinaga 9 uyu munsi wambwira ngo mashami ashingira ku cyo gufata Kagere mu mukino ku 9 ntibibaho byana kuva akina umupira wa tumuzi wose no muri mukura si niyo kumara 9 afite tendance yo gusabira no muri mukura agira cyane ariko ari nyuma n'imaraza akaba yoranira amavubu araje kubera ngo Kagere ngo ari ku 9 si Kagere wamubonye ryari ku 9 siyo mpamvu za nabwiye niyo mpamvu Gomez yamubonye ku 9 ava muri box kenshi arava ngo oya reka mashyire mugaru utavayo ugumayo mu mavubira ngo dufite ngo ikipe turatsinda ngo dufite numero 9 Kagere hehe wamubonye muri Goromaya yari umwataka wa kabiri uwa mbere Tuyisenge ku 9 niyo mpamvu nashubije abantu inyuma muri polisi rodi mavugo umurundi niho ari ku 9 Kagere akina 10 muri mukura sinibu kwa kinaga 9 Kagere akina 10 muri Kiyovu sibirori urumva niyo mpamvu nibukiye niyo mpamvu nibukije mu ikipe y'igihugu dadi birori yari 9 Kagere ari 10 uyu munsi ushingiye ku kiko mavubi kumwe ngo ushaka umusaruro Kagere umushyira ku 9 ukishaza sugira Kagere akwiye gukina na Elda na sugira uri ku 9 cyangwa Jacques uri ku 9 ariyo mpamvu nabwiye ngo kugira ngo tugire ikipe y'igihugu amavubi ikomeye ni sugira ku 9 Kagere na Jacques bari mu mpande ze urumva Kagere nyuri ibumoso
Jacques Anyuri buryo iyo niyo kipe ikomeye cyangwa se bane bane babiri urumva Kagera na Sugira ragari 11 mu gihe tuyisenge yabari karindwi ukine kane kane kabiri kugira ngo bose batakabane uwo bafite kubera kushaka ibitego nibyo bibya Simba twavugaga cyamana nadatsinda Morrison nadatsinda Mixon nadatsinda nadatsinda Mugara nadatsinda bafite abantu bane basabwa gutsinda ibitego no mu mavubi rwa dushatse kwabikora harya iriya ngo bayita indiscipline tactique niko bayita kuva rega Mugaru uzahebe Mugaru nabanduka pasi yose musanga hariya nabiriya bitego abatoza rero baravuga ngo okay no munsi yahushije ariko mu bundi buryo ejo shobora kudahusha shobora kubitsinda cyereka bigize karande ariko Mugaru uburyo ahagarara neza nuko uvuga ngo waranabibonye bamaze kwinjiza Kagere yazaga gusabira umupira inyuma Kagere akava inyuma se n'ujyana ashaka kwinjira he muri boxi kandi ntabwo byakunda ugomba guhagarara mu mwaka ukindi 9 ntabwo ugaruka muri media ushaka umupira ugomba kuguma hari imbere niyo kintu rero Kagere nababwira ngo yakuze akina ku 10 ahubwo se ibitego byose yatsinze ubundi muri Tanzania mbere akiza muri Simba yakinaga ku 10 no mwaka ku 10 yes ni nawe yatsindira ku 10 Kagere niyo mpamvu babanzagamo nuko uvuga ngo okwi Kagere ari kumi.